Muraho, muraho neza. Ese wowe je ufunguza konti muri banki bigenda. Ese wabara uko banki KCB yabyoroheye. Biroroshye cyane. Ushobora kufunguza konti muri banki ya KCB ukoresheje telefone yawe wiguriye ukabasha cyambere guhabwa service ahuri hose ukazikora igishaka cyose n'ahantu ahariho hose. Ahubwo umva suti wabigenza uti. Upfa kuba ufite irangamuntu yawe. Ufite na telefone yawe wiguriye. Uko tubigenza rero ni gute? Ukanda akanyenyeri gatanu kabiri kabiri urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza ukabasha kuryoherwa n'ibyiza bya KCB Bank ikugezaho ntucike nanjye sincike kuko ni ryo terambere ryacu. KCB Bank, go ahead.